inama ahangaha Brony aguha nuko niba ukunda ikintu uzagikore kandi ugikora ubu ngubu utitaye ku byo abantu bagushakaho. Ntugatume urusaku rw'imyumvire y'abandi bantu ruganza ijwi ry'umutimanama wawe. Icya kabiri, mu bantu bose Brony yaganirije bagiye bahurizaho mu byicuzwa n'abantu mbere yo gupfa, niyo nza kuba naraboneye umwanya uhagije umuryango wanjye. Ni bya bindi mbabwira ngo igisobanuro cyo kubaho ni ukuba iruhande rw'abantu n'ibintu dukunda. Uku kwicuza kwagizwe cyane cyane n'abantu bafite imiryango, bavuga ko bamaze igihe cy'ubuzima bwabo bashaka amafaranga kandi umwanya uhagije wo kumarana n'abo bakunda. Abo ngo bahirimbaniye gushaka amafaranga cyane, bibagirwa ikintu cyari gifite akamaro gakomeye mu buzima bwabo, ari cyo guha umwanya abana babo n'abo bashakanye. Mu rugamba rwo gushaka amafaranga twibagirwa kubaho, mu gihe mu rugamba rwo kubaho rimwe na rimwe twibagirwa amafaranga. Kubaho rero ni ukubonera umwanya abantu n'ibintu dukunda. Washaka amafaranga wagira, ujye wibuka kubonera umwanya ba bantu basobanuye byose mu buzima bwawe, umuryango wawe, inshuti zawe. Unabonera umwanya bya bintu wowe ukunda. Ukundi kwicuza kuza ku mwanya wa gatatu mu kwicuza gutanu kugirwa n'abantu mbere yo gupfa, niyo nza kuba narabayeho ubuzima bw'ukuri nkavuga ikindimo aho kwiyoberanya. Iyo nza kuba narabayeho ubuzima butarimo kujijisha isi. Akenshi kubera gushaka kunezeza inshuti cyangwa se gutinya gushwana n'abantu, umuntu ashobora guhisha ukuri ku murimo agapfa kwemera ibindi, kwemera iby'abandi kubera ko watinya kuvuga ukuri kwawe, bituma ubaho ubuzima butishimye. Rimwe na rimwe we mu buryo abandi batamenya, ukabaho utishimiye bagenzi bawe, ariko ugakomeza kujijisha isi nayo ikujijisha, kugeza ubwo ku munsi wawe wa nyuma usubiza amaso inyuma ugasanga aricyo kintu kiza mu myanya ya mbere mu byo wicuza. Burya kwanga iby'abandi ukavuga ibyawe bifatwa nk'ikintu cyo kwigomeka cyangwa kwanga kujyana n'abandi, ariko buri gihe siko ibi ngibi biba bimeze. Hari ibyo wanga kuvuga byagakijije abandi, hari n'ibyo uvuga wenda bikaba byagira ingaruka ku bandi, ariko kugira ngo uzicuze ku iherezo ry'ubuzima bwawe, wajya uvuga ibyo ubona rwose bihamanya n'umutimanama wawe. Ikibyimbye kikameneka kubera ko kiri mu bintu abantu bicuza mbere yo gupfa. Ikindi cya kane mu byo abantu bicuza mbere yo gupfa, niyo nza kuba ntaratakaje inshuti za kera, za nshuti mizi. Burya inshuti ni umuntu w'agaciro mu buzima bwawe. Iyo ugeze mu myaka yawe ya nyuma kuri iyi si, wicuza impamvu utarinze ubushuti wari ufitanye n'inshuti zawe za kera. Akenshi uko ugenda utera imbere hari abantu bashya ugenda ubona, ariko abo bantu bashya ntabwo ari wowe bakunze cyane cyane. Hari igihe baba bakunze iterambere ryawe, bakunze urwego ugenda ugeraho, bakunze amafaranga ugenda utunga, bakunze ibintu bikugaragiye ugenda ugeraho, ukirengagiza ba bandi bagukundaga, ba bandi mwari inshuti, nta kintu na kimwe ufite. Uko ugenda rero utakaza bariya bantu, ukagenda ufata abandi bantu ugenda ubona mu rugendo rw'ubuzima bwawe, hari igihe abo ngabo ufata ari za nshuti mababi na za nshuti mashami, ukirengagiza inshuti imeze. Iyo ugeze rero mu minsi yawe ya nyuma wicuza ikintu cyatumye utakaza ba bantu mwari inshuti, nta kintu na kimwe ufite, nta muntu n'umwe ukuzi, ukabasimbuza abantu bakumenye ari uko wamaze kugira icyo uba cyo. Iyo ugeze rero mu minsi yawe ya nyuma urabyicuza. Hanyuma icya gatanu, Brony Weya yavuze cyicuzwa n'abantu benshi iyo bari hafi gupfa, niyo nza kumenya ko ibyishimo ari amahitamo. Ibyishimo ntibigurwa kubera ko ni amahitamo. Buri kimwe cyose kikugaragiye ubishatse cyakunezeza. Ibyishimo ntibigurwa, ariko iyo uhatirije ugashaka kubigura biraguhenda, bikanarangira udafashe ibyishimo bya nyabyo. Ikintu rero abantu bicuza mbere yo gupfa kiza ku mwanya wa gatanu, ni uko utamenya ko ibyishimo ari amahitamo. Ahubwo rimwe na rimwe ukajya uhora ushakisha, uhatiriza, uri gushaka kubigura, ugata ibyishimo ahantu uri kubera ko utazi ko ari amahitamo,
ukajya kubigura ahantu bitari babirwanira baguhenda, bikanarangira bitanakunejeje bya nyabyo. Abantu rero bamenya bashaje yuko ibyishimo umuntu abihitamo. Iyo ubimenye hakiri kare rero wishima none, kubera ko ibyishimo ni amahitamo. Buri kanya kose ubonye karakunezeza. Ibi rero ni ibintu bitanu abantu bicuza mbere yo gupfa. Iyo ubimenye hakiri kare ubaho ubuzima bwuzuye. Iryo ni ryo somo ry'uyu munsi.